kubwo abantu ibihumbi bandeberaho abonzi ntabo ntazi, Mana nzihangana sinzatukisha izina ryawe. Uko kwiyemeza niba ugufite mu mutima wawe. Haleluya. Ndakwifuriza kubigendanisha byombi. Iyo utizeye ko wakijwe kubw'ubuntu ubaho ubihiwe, agakiza kakabiha, umunkanyaro ukaba mwinshi. Amen. Ariko nanone iyo bwabaye ubuntu butagira ikindi bwongeraho, ibizaha ntacyo bikubwira, nabyo bigotomera nk'amazi. Intumwa y'ubuntu rero Pawulo aratubwira ibanga rye rituma ashobora kugera ahantu abwira abantu ngo nimunyigireho, nimugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Ijwi ry'Imana riragendagenda ribaza ngo ninde watugendera, ninde waragira umukumbi mutoya urimo kuvuka, ninde wafasha umukristo mutoya wavutse uyu munsi akareba uko abandi bajene bakizwa, akareba uko abandi bakobwa bakizwa, ninde wahagarara nk'umukozi w'Imana akatubera icyitegererezo igihe twashobewe tukamuganaho kugira ngo atugire inama. Ijwi ry'Imana riragendagenda rishaka mwene abo bantu. Biragoye ko wamunzi nk'umugore w'umusambanyi ngo mpagarare hano amagambo mvuga uyumve, biragoye kuko turakayunguruza ko ibyo tuvuga, turakayunguruza kuko tubayeho, nta kundi wabigenza. Iyo wagize ibyago ukamenya amanyanga ku mukozi w'Imana, biragoye kuwumiriza ukihangana ukongera ukamutumira, biragoye kuwumiriza ukumva ibyo avuga, biragoye. Hoza amaso kuri Kristo. Ntabwo ahemuka, ntabwo apfa, ntabwo asaza. Niyo twaguye aratubyutsa, niyo twahemukiwe aratwomora akadukiza kugira ngo tutagendana gusharirirwa. Iyo tugendanye gusharirirwa tubisuka ku bandi bantu bose, nguha ibyo mfite. Ntago waba ari umubare w'abana b'Imana beza bafite impano z'Imana nziza, bakorera Imana ibitangaza bigakoreka. Uyu munsi ibyo bari barahawe n'Imana barabiteretse kuko bahemukiwe n'abapasiteri, bahemukiwe n'abagabo babo, bahemukiwe n'abagore babo, bahemukiwe n'isi, babuze akazi, babuze amafaranga. Se hari ibintu byatinze, yatinze kubona umugabo se kandi yaroza ari umuririmbyi, aravuga tumva Mana kugira ngo nkomeze gusebera muri korali bashaka, nabo ndusha imyaka 10 bashaka, ndicaye. Ntiwemere ko icyo watijwe n'Imana kibohwa. Wowe waba muri gereza, wowe wararurira. Ngenda umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose. Burya muri byose nyine ni byose. Muri byose waburaye, muri byose wapfushije umwana, muri byose wapfakaye, muri byose abantu bakuvuyeho, muri byose abantu wafashije imyaka myinshi bo baguhemukiye, muri byose wabaye impunzi, muri byose, muri byose, muri byose, muri byose, muri byose bakubeshyeye. Mana tugeze aha hantu, tugeze aha hantu tutabwira abantu ngo bakore ibyo tuvuga gusa. Tugeze aha hantu dushobora kubwira abantu ngo nibyo mwambonanye, nibyo mwambonanye, ibyo kopine wawe yakubonanye, imvugo yakumvanye, ibyo boyfriend wawe yakumvanye, n'imvugo mwavuganye, na chat mwagiranye, ibyo sekretari wawe ku kazi yakumvanye, n'ibyo yakubonanye, ibyo umugore wo muri quartier yakumvanye, n'ibyo yakubonanye, ibyo umuntu w'inshuti yawe magara mudahuriye kuri Kristo yakumvanye, n'ibyo yakubonanye. Aba ari byo dukora. Haleluya. Amagambo rero tujye kuganiraho, abakozi b'Imana basabye kuganiraho, afite umutwe uvuga ngo rinda umukumbi w'Imana nk'uzawubazwa. Mu by'ukuri umuntu yemeza kurinda hari agatambwe bamaze gutera. Haleluya. Yesu ashimwe. Igihe kimwe Imana yavuganye na Kayini amaze kwica umuvandimwe we, Imana iramubaza ngo ese umuvandimwe wari hehe? Aramubwira ngo ese ndamushinzwe. Ndagira ngo turenge urwego rwo kuvuga ngo nta muntu dushinzwe. Haleluya. Kuva Kristo yaza mu buzima bwawe, kuva wakizwa, ushinzwe abandi bantu bazakizwa hanyuma yawe, ushinzwe n'abandi mwakirijwe mu gihe kimwe. Haleluya. Turarenga urwego rwo kuvuga ngo simushinzwe. Uramushinzwe, agakiza ke uragashinzwe, kandi wakagiramo uruhari. Watuma yigira imbere, watuma kererwa, watuma sitara, watuma batarakizwa bavuga ngo aho gukizwa nka kanaka ntago tuzakizwa, kandi watuma bavuga ngo uriya muntu koko afite Imana.
haleluya, ubifitemo uruhare, ni wowe gikoresha Imana ifite muri iyi minsi. Amen. Rinda umukumbi w'Imana nk'uzawubazwa. Haleluya. Mu by'ukuri abakristo ni benshi, abizera ni benshi, ariko abantu bemera kurinda umukumbi w'Imana ni bake. Nimvuga kurinda umukumbi w'Imana ntuhite wumva abapasiteri batuyobora. Oya. Haleluya. Abakristo ni benshi, abizera ni benshi, abaririmba ni benshi, abavuga ubutumwa bwiza nabo ni benshi, ariko umuntu wemera kuva Kristo ageze mu buzima bwe, haleluya, akaba hanezeza Imana nk'uko batubwiraga, akarinda agakiza ke, akanirinda naho adafite imbaraga kugira ngo atagira umuntu agusha. Amen. Haleluya. Ndakwifuriza kuba muri abo bantu bake bagira uruhare mu bikorwa Imana irimo gukora hano mu isi. Imana yacu tugire neza. Turasoma amagambo y'Imana mu rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo. Haleluya. Turasoma umurongo wa 1 n'uwa 2, hanyuma tube tucumbitse, turaza kongera kuhagaruka hanyuma hepfo yaho. Reka dusome mu rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo, igice cya 2, umurongo wa 1 kugeza ku wa 2. Ngo nuko rero mwana wanjye, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Ntubibemo ujegajega, ntubibemo uhuhwa n'umuyaga, ahubwo ukomerere. Hari n'ubuntu bwo kudushoboza, si imbaraga zawe zidushoboza, ariko aramusaba ati mwana wanjye Timoteyo, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyeshe abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi. Haleluya. Ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyeshe abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi. Abantu turimo tuvugana nabo bishobora kutaba ubutumwa bw'abantu bose, ariko bishobora kutavuga uyu munsi bukazaba bwawe mu kwezi gutaha cyangwa mu mwaka utaha cyangwa mu myaka 5 itaha. Haleluya. Abantu twifuza kuvugana nabo, abantu basabwa kurinda umukumbi w'Imana, n'aba bantu biyemeza kuba muri iri tsinda ry'abantu bo kwizerwa. Haleluya. Aramubwira ngo ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ntubiceceke, ariko kandi mu bimenyesha harimo bazabipfusha ubusa, ariko abatazabipfusha ubusa, haleluya, bazaba babaye abantu bo kwizerwa kandi ntibizagarukiraho, nabo bazabyigisha abandi. Ubu bwami turimo ni ubwami bw'uruhererekane. Haleluya. Dufite umugisha uyu munsi wo kuba dufite Bibiliya, ariko Yesu agihari, n'intumwa za mbere zigihari zitarapfa, nta na Bibiliya bari bafite, ariko ibyo babonanye Yesu bamaze kuzura umwuka wera nabo barabitunze, nabo barabigira, abandi baje hanyuma nabo barabigira, bihinduka uruhererekane. Mu myaka za 70 baratwika Yerusalemu, intumwa nyinshi zirapfa, ibitabo biratwika, Bibiliya ziratwika, ariko hari abantu babaye bo kwizerwa. Haleluya. Babigumanye barongera babibwira abandi. None nyuma y'imyaka irenga 2000 turacyabivugana hano i Remera. Haleluya. Iyo bataza kubaho ntabyo twari kuba dufite. Niyo mpamvu udakwiriye kurwana ku gakiza kawe gusa ngo wisengere wibonere umugisha, Imana ikugire neza, iguha umugore, iguha umugabo, iguha inzu, iguha imodoka, hanyuma bigarukiraho. Umva iyo bigarukiraho ukuntu witwa. Ntabwo ari ugutukana, ariko birasa nko gutukana. Iyo bigarukiye aho kuri wowe ububaye igihombo mu bwami. Igihombo. Haleluya. Ubimenyesha abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi. Ese waba uri muri aba bantu bo kwizerwa bazabivuga? Ntabwo ari ukwigisha gusa, ntabwo ari kubwirizwa gusa, bazabyerekana ibyo bakuye kuri Kristo. Haleluya. Bakabiviva, bikaba ubuzima bwabo, bikaba lifestyle yabo. Haleluya. Kugira ngo n'abandi bantu nabo babihabwe. Imana yacu tugire neza. Ijwi ry'Imana rigendagenda rishaka mwene abo bantu. Si uko ari abanyembaraga, ariko hari ukuntu bafite kwiyemeza mu mitima yabo. Munyumva inshuti z'Imana, ubuntu bw'Imana twese twarabuhawe igihe twakizwaga. Twese twarabuhawe. Nta muntu wasutsweho bwinshi ngo abandi bahabwe bukeya. Twese twahawe ubuntu. Ese kwiyemeza ufite mu mutima wawe niko kuzatuma uba muri aba bantu uvuga uti nubwo mfite intege nkeya sinzatukisha izina ryawe. Haleluya.
nubwo numvaga Mana nabivamo nkurikije uburyo isezerano ryo kugirwa neza ritinze, ariko Mana kubw'izina ryawe nitirirwa, kubwo abantu ibihumbi bandeberaho abonzi ntabo ntazi, Mana nzihangana sinzatukisha izina ryawe. Uko kwiyemeza niba ugufite mu mutima wawe, haleluya, uri muri aba bantu bo kwizerwa bazabyakira bakabibwira n'abandi. Imana yacu tugire neza. Ntabwo warinda abandi mu gakiza wowe utarabanza kwirinda. Murabizi kwirinda ni imbuto y'umwuka wera. Haleluya. Kugira ngo ugire imbaraga zimpagurutsa nicaye hasi, nuko tuba tuticaranye, nuko ngewe mba ngize gute, bampagaze. Ntabwo Imana yifuza kutwinjiza muri iri tsinda ry'abizerwa ibyo twumvanye Kristo bashobora kubibwira abandi, bashobora kurinda umukumbi w'Imana kandi twicaranye hamwe. Birasaba ko mpaguruka nkaguyiza agatege, nkagira akabaraga kugira ngo mbashe kugukura hasi. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Ntiwarinda abandi mu gakiza nawe ubwawe utararinda kawe, cyangwa nawe utarabasha kwirinda. Pawulo yaratinyutse aravuga mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abikorinto igice cya 11 umurongo wa mbere ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Pawulo yari umuntu umeze nkatwe. Haleluya. Ukeneye ko umwuka wera yuzura muri we, imbuto z'umwuka wera zikagwirira muri we nk'uko we nanjye tubikeneye. Ariko umuntu w'umugabo ucyambaye umubiri, ugifite ibibazo n'ingorane, ugikubitwa, ugifungwa, ugifite abanzi muri bene wabo b'Abayuda no mu banyamahanga, ugifite ibigeragezo nk'uko bifite, aratinyuka arahagarara aravuga ngo mugere ikirenge mu cyanjye. Mu yandi magambo, nta soni mfite zo kubabwira ngo nimunkurikire, mubikore nk'uko mbikora, mushake Yesu nk'uko mushaka, mubikore nk'uko nkora, kuko nanjye nageze ikirenge mu cya Kristo. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Ni byiza ko twicaye hano twuzuye, ni byiza ko tuzubaka n'ahandi hakaba hanini. Imana nishimwe, biraryoshye pe. Kandi ngewe iyo ninjiye nkabona mungana gutya, numva umutima wanjye uguwe neza, ufite n'ibyiringiro byinshi ku Rwanda ruzakira. Haleluya. Mugere ikirenge mu cyanjye nkuko nanjye nkigera mu cya Kristo. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Tukibaza ngo esize imbaraga ubu bushizi bw'amanga bwo kubwira abantu ngo bandebereho turabukura hehe uyu munsi wa none? N'ibibazo biri hanze aha, n'uburyo abantu bafite ubwo bakoresha bashobora kunanirwa, ubu bushizi bw'amanga natinyuka kubwira abagore bagenzi banjye Yesu Kristo ngo mundebereho. Abagore, haleluya, ubwo bushizi bw'amanga nabukura he? Mugere ikirenge mu cyanjye, uko nubaha umugabo wanjye ariko mumwubaha, uko nkunda Kristo ariko mumukunda, uko mukorera ariko mumukorera. Ubwo bushizi bw'amanga twabukura hehe? Haleluya. Yigeze kubivuga umukozi w'Imana, igipimo nigira kuri Kristo uko kingana niko kizamura ubushizi bw'amanga, niko gikora umurimo muri njyewe, ngatinyuka rwose kubwira abantu ngo munyigiyeho. Abagore mukijwe nkanjye twazagera mu ijuru. Haleluya. Ubwo bushizi bw'amanga ntahandi tubukura, ni umwanya tumara twigira ku birenge bya Yesu. Amen. Haleluya. Yesu yaravuze muri Matayo 11:29, ndavuga ibyanditswe byinshi mwihangane turimo turiga. Haleluya ko mukunda ijambo ry'Imana. Mwemere kuba abagaragu banjye, mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho. Mwemere. Umugaragu ubundi nta jambo agira. Umugaragu iyo bamubwiye ngo icara aricara, umugaragu iyo bamubwiye ngo haguruka arahaguruka, umugaragu aruhuka ariko bamuhaye ikiruhuko. Umugaragu nta jambo agira, ameze nk'igikoresho. Murabizi ko ubundi Yesu atakitwita abagaragu. Haleluya. Atwita inshuti kuko ntabyo azi kuri data atigeze atumenyesha. Turi n'abana. Ariko iyo bigeze mu kumwigiraho, twemera gufata akamero k'umugaragu. Haleluya. Umwana wanjye dushobora kunegosiya, nkamubwira ngo wiga iki, akavuga ati mama si icyo nshaka kwiga. Amen. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Reka nkubaze ku mwuka w'Imana arimo kutubwira, ko arimo kudusaba, avuga ko abizera ari benshi, abakristo ari benshi, ariko abantu biyemeje kurinda agakiza kabo no kurinda kabandi, abantu biyemeje kurinda umukumbi w'Imana kandi atari abashumba gusa ngo basengewe, ahubwo kuko ari abakristo, ko abo bantu bagomba bagende baba bakeya, kandi aho dukura izo mbaraga ari ukwigira kuri Kristo. Ese uremera kongera kumwigiraho wigiye imbere kuruta aho warugereje? Haleluya.
kuko ntiwabasha kurinda agakiza k'abandi utarinze akawe, kandi imbaraga zituma mbasha kurinda kanjye nzikura ku mwanya mara nigira ku birenge bya Yesu. Amen. Umuntu ubuntu nta cyiza yigiramo, niyo mpamvu zitwa n'imbuto z'umwuka wera. Ntabwo ari izawe, nta nubwo ari izanjye, ahubwo umwanya namaze ku birenge bya Yesu niwo hampaye gusa nawe. Haleluya. Umwanya uzamara umwigiraho niho tuzakuyoberwa, tukajya tuvuga ngo avuga nka Yesu, agenda nkawe, akunda nkawe, ababarira nkawe, n'umunyempuhwe nkawe. Imana yacu itugirire neza. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho, mutavuga ngo Mana ibi ndabyemera, ibi simbyemera, ibi nabyemera, ariko ibi byo Mana urabona ko nawe ari ugukabya. Imana yacu itugirire neza. Nitukomeza kwigira ku birenge bya Yesu, haleluya, tukemera kumwigiraho, tuzagera ahantu Imana ivuga ngo mfite abahungu, mfite abakobwa, rwose baramutse bavuze nk'uko Pawulo yavuze ngo nimugere ikirenge mu cyanjye, Imana ku ntebe yayo ikavuga ngo ndumva ntakorwa n'isoni zo kwitwa Imana ye. Haleluya, haleluya. Nongere nkubaze ngo wigishwa nande kandi wigira kuri indi? Abavugabutumwa bose beza dufite muri iki gihugu n'abo dufite hanze, bose ni nk'abakoci, ni abatoza, ariko bose twese twifitemo intege nkeya. Haleluya. Ariko umuntu twakwigiraho bidashira bitarangira ni Kristo, ni umwami w'abami. Wigira ku birenge byande, haleluya, utozwa nandi. Isi muri iyi minsi irimo inatoza itorero kuruta uko itorero twagatoje isi. Umwambaro mwiza twababonyeho no dufata, imivugire n'imyitwarire turayifata, uko abayobozi babo hanze bitwara tukabifata tukabigira ibyacu, ariko siko bikwiriye kumera. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Ibanga rero Pawulo intumwa yari afite, intumwa y'ubuntu. Impamvu mwise intumwa y'ubuntu nuko Pawulo yari balance, yari afite equilibre, yari azi kuringaniza. Pawulo navuze ku buntu ko tudakizwa ku bw'imirimo, ko nta kintu na kimwe dukora ngo dukizwe, n'ubuntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Ariko akongera akavuga gukoresha uyu mubiri no kuwutwaza igitugu kugira ngo ejo atazamurika nk'aho atemewe. Haleluya. Ndakwifuriza kubigendanisha byombi. Iyo utizeye ko wakijwe kubw'ubuntu ubaho ubihiwe, agakiza kakabiha, umunkanyaro ukaba mwinshi. Amen. Ariko nanone iyo bwabaye ubuntu butagira ikindi bwongeraho, ibizaha ntacyo bikubwira, nabyo bigotomera nk'amazi. Intumwa y'ubuntu rero Pawulo aratubwira ibanga rye rituma ashobora kugera ahantu abwira abantu ngo nimunyigireho, nimugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abikorino igice cya 9 umurongo wa 27. Amen. Ijwi ry'Imana riragendagenda ribaza ngo ninde watugendera, ninde waragira umukumbi mutoya urimo kuvuka, ninde wafasha umukristo mutoya wavutse uyu munsi akareba uko abandi bajene bakizwa, akareba uko abandi bakobwa bakizwa, ninde wahagarara nk'umukozi w'Imana akatubera icyitegererezo igihe twashobewe tukamuganaho kugira ngo atugire inama. Ijwi ry'Imana riragendagenda rishaka mwene abo bantu. Haleluya. Pawulo aravuga muri urwandiko rwe rwa mbere rw'Abikorino 9:21 ngo ahubwo mbabaza umubiri wanjye nkukoza uburetwa, ngo ahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. Haleluya. Turimo turavuga kurinda umukumbi w'Imana nk'uzawubazwa. Abemera kurinda kabo gakiza no kuba bahinduka icyitegererezo cy'abandi, no kuba baba muri rya tsinda ry'abizerwa, ibyo bakiriye batazabigumana, bazashobora kubibwira abandi no kubyereka abandi. Abo bantu babikora nk'uko Pawulo arimo abivuga. Mbabaza umubiri wanjye nkukoza uburetwa, ngahari ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye ntaboneka ko ntemewe. Iyo tuvuga kuboneka ko atemewe ntabwo ari ugutakaza agakiza, oya. Yaragahawe, yaragafite muri Kristo Yesu, yego. Ariko uku kutemerwa si uko yatakaza agakiza, unyumve neza, ariko nyine yaba nyine atemewe. Haleluya. Umukozi w'Imana yatubwiye uko abakuru ba Dawidi baserutse bafite igihagararo, wenda baritoje n'urugamba n'ibindi, baberewe kuba bami, ngo ariko Imana ikagireba mu mutima ikabagaya. Umuntu yaba umukozi w'Imana nka Pawulo akavuga ubutumwa bwiza, amahanga yose agakizwa, ariko akaboneka atemewe mu maso yireba mu mutima. Imana yacu itugirire neza. Ragira umukumbi wanjye. Ese wowe ko Kristo yakubonye kandi ko yakubonye aciye mu bantu,
nubwo yaba yarakoresheje marayika akagusanga mu nzu. Agakiza n'inkomezi dufite n'ijambo ry'Imana twumvise hari abandi bantu twaryigiyeho, kandi kugira ngo turyige turimenye nuko hari ubuzima bwo kwizerwa twababonyeho. Biragoye ko wamunzi nk'umugore w'umusambanyi ngo mpagarare hano amagambo mvuga uyumve, biragoye kuko turakayunguruza ko ibyo tuvuga, turakayunguruza kuko tubayeho, nta kundi wabigenza. Iyo wagize ibyago ukamenya amanyanga ku mukozi w'Imana, biragoye kuwumiriza ukihangana ukongera ukamutumira. Biragoye kuwumiriza ukumva ibyo avuga, biragoye. Mwebwe ntabwo bibagora? Akoresha umubiri w'uburetwa, awutwaza igitugu, awangira ibyo urarikira, awangira ibyo ukunda, arawusengesha ku ngufu, awuteza kwiyiriza ku ngufu, awutwaza igitugu kugira ngo ejo atazakomeza kubwiriza ariko atemewe mu maso y'Imana, atabaye muri ba bantu bo kwizerwa bazashobora kubibwira abandi. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Uku gutwaza umubiri wacu igitugu no kwemera kwigira ku birenge bya Yesu, ni ukwemera ko Kristo adukoramo umurimo mo imbere kugeza igihe Hortense ashiriramo, hanyuma Yesu akagwira. Haleluya. Ndashaka abantu, ijwi ry'Imana rirashaka abantu bashobora kuba bizerwa, ubu Kristo bakiriye n'abandi bantu bakaboneraho. Yesu ntazamanuka ngo agende mu mihanda y'i Kigali, nta nubwo azohereza abamarayika, afite wowe nanjye. Ibitutsi byose biri ku itorero ry'Imana byazanywe natwe, ibituma abantu baduhinyura byazanywe natwe abana b'Imana. Ariko uzi ko uyu munsi njyewe nawe twakwiyandikisha muri iri tsinda ry'abizerwa bafata ibyo bakiriye bakaziyemeza kubibwira abandi, muri iri tsinda ry'abantu bashobora kuvuga ngo ndagera ikirenge mu cyawe Kristo, ndemera kwigira kuri wowe, ndatinda ku birenge byawe kugeza igihe ngewe kamere wa kera, Hortense wa kera, Hortense w'umunyamirambo, Hortense watinze gukizwa, kugeza igihe anshiriyemo Kristo akagwirira muri ngewe, hanyuma hakaboneka Kristo. Mana yacu tugire neza. Haleluya. Wemere kumwigiraho, wowe ushiremo, aho uvuka hashiremo, umujinya w'iwanyu ushiremo, ibizagukomerekeje bishiremo, ibizakubabaje bishiremo, ibyirato by'ibyo washoboye n'ibyo wagezeho bishiremo, n'ibindi wiyiziho. Haleluya. Arakomeza aravuga uyu mugabo w'Imana mu rwandiko yandikiye Abafilipi igice cya 4:9, ngo ibyo nabigishije. Uru nguru ruracyari urwego rubanza kandi rworoheje, kuko nshobora kukwigisha ikintu nakora. Arongera aravuga ngo ibyo nababwirije, nanone ushobora kubwiriza abantu ibintu udakora, ariko nabyo ni byiza. Ni byiza kubwiriza, apana kubibwiriza utabikora. Arakomeza yigira imbere avuga ngo ibyo mwanyumvanye mushobora kubyumva nacitswe, mushobora kubyumva mpagaze ku gatuti, mushobora kubyumva ndimo mvugana n'umukozi wo mu rugo, mushobora kubyumva ndimo mvugana n'umuzamu. Ni ibintu bitegurwa n'ibindi bidategurwa. Ibyo nibyo bigaragaza twebwe abo turi bo. Hari umuntu unyumvise? Haleluya. Ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye, n'ibyo mwambonanye. Uru ni rwo rwego rwa ryatsinda twifuza kwiyandikishamo. Haleluya. N'ibyo mwambonanye aba ari byo mukora. Mana tugeze aha hantu tutabwira abantu ngo bakore ibyo tuvuga gusa. Tugeze aha hantu dushobora kubwira abantu ngo n'ibyo mwambonanye, ibyo kopine wawe yakubonanye, imvugo yakumvanye, ibyo boyfriend wawe yakumvanye, n'imvugo mwavuganye, na chat mwagiranye, ibyo secretary wawe ku kazi yakumvanye, n'ibyo yakubonanye, ibyo umugore wo muri quartier yakumvanye, n'ibyo yakubonanye, ibyo umuntu w'inshuti yawe magara mudahuriye kuri Kristo yakumvanye, n'ibyo yakubonanye. Aba ari byo dukora. Haleluya. Itsinda ry'abizerwa, ibyo bumvanye Kristo bashobora kubibwira abandi. Ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye, n'ibyo mwambonanye, aba ari byo mukora. Nubwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Turimo turavugana n'abantu bifuza kurinda kaba gakiza bakaragira n'umukumbi w'Imana. Ibyo mwambonanye imbere y'abantu, ibyo mwambonanye turi twenyine, ibyo mwambonanye mukabwibwa kandi nijoro nta bantu bahari, ibyo mwambonanye ndi mu gihugu cy'amahanga ahantu nta muntu n'umwe nzi, ngo aba ari byo mukora. Imana yacu tugezeyo. Haleluya.
amen. Ibi bintu twabyibwira ugiye ku murongo ubanza aho tumaze gusoma wa 9 ukajya ku murongo wa 8. Haravuga ngo ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, ni haba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe, aba ari byo mwibwira. Ndasaba Imana mwene ibi bintu byiza, ibi bintu by'igikundiro, ibi bintu biboneye mu myaka nsigaje kubaho. Amafaranga n'abisi bazayatunga ndetse bazakurusha menshi, amashuri bazayiga, amazu bazayubaka, bazabyara n'abana, bazagira n'abagore beza n'abagabo beza, ariko bashobora kubivanga n'ibintu bidashimwa. Data akeneye abantu bakomereza ku rufatiro rw'intumwa. Muri ubu bwami turimo hari ibintu bidahindagurika. Hashobora guhinduka ibijyanye n'iterambere, turasomera muri ibi byuma ntibabisomeragamo, dufite Bibiliya zagizwe ntoya zikajya mu gitabo ntibari bazifite, turagenda mu modoka n'amadege ntibari babifite. Hashobora guhinduka iby'iterambere n'iby'umuco, n'umuco uburyo urevuriwe, ariko Data akeneye abantu muri iyi si icuza umwijima, muri iyi si amacaci azagera igihe agashingira abatinganyi, muri iyi si abapasiteri bazadivorisa akagera ku mugore wa 5 cyangwa ku mugabo wa 6, muri iyi si aho byose bizagera igihe bikemerwa kandi bikabana natwe. Data akeneye abantu bakomeza kubaka ku rufatiro rw'ukuri. Hari ibintu mu bwami bidahinduka. Muze twiyandikishe muri iryo tsinda ry'abizerwa. Ibyo twumvanye umwami, ibyo twumvanye ba Petero, ibyo twasomye muri Bibiliya, tuzashobora kubibwira abandi, tuzashobora kubiviva tukabibamo n'abandi bakabibona. Ubuntu bw'Imana burahari kugira ngo budushoboze, ariko shyira iyo commitment mu mutima wawe. Yishyiremo ukiri umusore mutoya, uyishyiremo ukiri inkumi, uyishyiremo ukuze, uyandike. Ahantu yanditse ntago umugabo wanjye ahamenya, n'umugore wawe ashobora kutahamenya, n'uwo mukora n'umurimo n'uwo muririmbana ashobora kutahamenya, ariko byandike mu mutima wawe. Uyu munsi ijwi ry'Imana riragendagenda ribaza ngo ninde watugendera, ninde wasa natwe, nko yavugaga ngo arasa na papa we, ninde wasa natwe hanyuma akatugendera, ninde wasa natwe ntitugire isoni zo kwitwa Imana ye, ninde wasa natwe ngo tumuhagarike muri iyi misozi y'u Rwanda, tumuhagarike muri iyi mihanda y'u Rwanda, hanyuma tumutungire abantu agatoki. Uzi ko Imana igitunga abantu agatoki? Haleluya! Imana yamamaje Kristo ataraza, iramuvuga mu buhanuzi kera, iravuga ngo bahaye ikimenyetso ngo umwana azasama inda. Hashira imyaka 100, hanyuma amaze kuvuka, haleluya, isi itarabimenya, abwira n'abantu niba barayubahaga niba bataramuka, abanyabwenge baturutse hirya baraza baza kumurama. Arongera ingabo ziva mu ijuru ziraza zibwira abashumba, ziravuga ngo nimuze murebe umwami wavutse. Imana igitunga agatoki, agiye kubatiza, ijuru rirongera riravuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira, nimumwumvire. Televiziyo zigeze twamamaza rwose tukamenyekana, kandi Imana nishimwe. Nasanze ari na byiza. Ni byiza, ni byiza kuko tuba twavuze Kristo, hanyuma nyine aho batumenye nawe akagenda. Ariko ijuru riratuvugaho iki? Ijuru rirampamya ngo iki? Mutumva. Riraguhamya ngo iki? Tutumva. Haleluya! Data akeneye abantu bakomeza ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Akeneye abantu bakomeza iby'ubwami nk'uko biri. Navuze ngo hahinduka umuco, hahinduka iterambere, ariko urufatiro rw'ukuri ntabwo ruhindagurika, nta nubwo ruhindurwa n'ibihe. Imana yacu tugire neza. Turakomeje mu rwandiko nanone rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 1 umurongo wa 1 tugeze ku gice cya 1 umurongo wa 13, ngo ujye ukomeza, ujye ugira gute? Ukomeza. Arabwira Timoteyo mwana we, ujye ukomeza icyitegererezo cy'amagambo mazima, amagambo mazima wanyumvanye, ugikomereshe kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Ujye ukomeza. Timoteyo mwana wanjye, ntukabifate igice, ntukabigire waje mu 3 gusa, ntukabigire ku cyumweru, ntukabigire ku wa 6 uri muri repetition, ntukabigire ku wa 5 mwataramye, ntukabigire muri mu masengesho y'iminsi 7, ntukabigire wicaranye na pasiteri. Mwana wanjye Timoteyo, ujye ukomeza, ubifate ubigundire, bibe ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ujye ukomeza icyitegererezo
cy'ubuzima, cy'amagambo mazima atarayamanjwe wanyumvanye, ugikomereshe kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Timoteyo we, baho ufite itandukaniro. Timoteyo we, baho utandukanye n'abasore b'igihe cyawe. Timoteyo we, reba uko mbayeho ngewe Pawulo umusaza, hanyuma ubeho nk'uko nabayeho. Timoteyo we, ntutwarwe n'ibya none. Murabizi ko naho yamubwiye iby'igihe cya nyuma, aramubwira ngo abantu bazaba bikunda, abantu bazaba bakunda impiya, abantu bazaba badakunda ababo. Timoteyo we, cyo komeza ibyo wambonanye. Ese hanga hari umusore, hari umukobwa ufite ibintu afite, hari umukobwa wifitemo iby'agaciro bituma batamukorakora, hari umugabo wifitemo iby'agaciro bituma atarinda gusiba mesaje zo muri telefoni. Uko iby'agaciro biremera muri twebwe, niko ibintu bya feke n'ibintu by'amanjwe tutabibarizwamo. Niko ubuzima bwacu buba transparent kubera Yesu. Turimo turavugana n'abantu binzira mu itsinda ry'abizerwa, bakemera kurinda umukumbi w'Imana, batakirinda agakiza kabo gusa, ahubwo bumva bashinzwe n'irindi shyanga kugira ngo benshi bazakizwe, hanyuma bamurikira Imana. Ntibisaba ko uri umuvugabutumwa ufite mikrofone, nta nubwo bisaba ko ufite titire runaka, nta nubwo bisaba ko ubuzwi, birasaba kuba warakiriye Kristo kandi wiyemeje gukomeza urugendo. Haleluya, amen. Muri iki cyanditswe natangiye nsoma cya Timoteyo wa kabiri, igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 15, nakuyemo ibintu nka 7 nifuza kuvugaho. Haleluya, reka dufatanye gusoma. Ntacyo bitwaye gusoma ibyanditswe byinshi. Amen. Nuko rero mwana wanjye, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu, kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyesha abantu bo kwizerwa, bazashobora kubyigisha abandi. Turimo turavuga ku bantu bashobora kurinda umukumbi w'Imana, abantu bari burenga urwego rw'agakiza kabo gusa, bakabera Imana ibikoresho. Haleluya. Inama ya mbere bagirwa no gukomerera mu buntu bwa Kristo. Gukomera. Haleluya. Gukomera. Gukomera. Nugira amaguru ajegajega mu gakiza, nuba umuntu uhuhwa n'umuyaga, biragoye ko abantu bazakureberaho igihe kirekire. Mureke turambirwe ubuhamya. Amen. Haleluya. Turi kumwe. Turambirwa ubuhamya buvuga ngo nuko ndagwa nongera ndagaruka, nuko ndihana, nuko. Uzi ko bishoboka ko twava mu bwiza tujya mu bundi, tukareka icyaha, tukareka n'ikindi cyari cyatunaniye, tukareka n'ikindi kandi ntitubigarukemo. Muzi ko twakwigira imbere mu gukunda Kristo, tukongera tukamukunda cyane, tukongera tukamukunda cyane. Muzi ko twakwigira imbere mu kumutangira, tukamukatangira cyane, tukamutangira cyane, tukarenga icya 10, tukagera kuri 2 mu 10, tukagera ku 10 ku ijana, tukagera kuri kangahe. Muzi ko twakwigira imbere tutakigaruka hahandi. Ukomerere, ntujegajege, ukomerere mu buntu bwa Kristo. Ubuntu bwa Kristo bwo burahari kugira ngo budushoboze, ariko mu mutima wawe handitsemo iki? Haleluya. Indi nama ya kabiri niyo gutanga ibyo Kristo twakiriye. Yamubwiye ngo ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyesha abantu bo kwizerwa. Wikwemera ko ubuzima bwawe bumera nk'ikidendezi, nka ya nyanja bajya batubwira muri Isiraheli y'umunyu, idatanga, yakira gusa. Wari uzi yuko haraho ari wowe uzabwiriza abantu banywera urumogi hariya? Wari uzi ko haraho wa muntu udafite Kristo muturanye? Wari uzi ko haraho amasengesho yawe yakiza wa murozi w'iwanyu? Wari uzi ko haraho ari we Imana yakoresha kugira ngo ububyutse buze muri iki gihugu? Wari uzi ko haraho ari we Imana itegereje kugira ngo ibintu bihinduke? Wikwemera kuba ikidendezi, cyakira kidatanga. Inama ya kabiri, kuri aba bantu bashobora kurinda umukumbi kandi bakawurinda igihe kirekire, bagakorera Imana mu nzu y'Imana, bagakorera Imana hanze y'inzu y'Imana, bagakiranukira Imana bari hano, bakayikiranukira bari iwabo. Ni abantu biyemeza kutaba ikidendezi. Iteka iyo ubaye ikidendezi, inyamaswa zipfuye zikugumamo, ibikeri byapfuye, ibintu byose by'imyanda biguma aho ngaho. Ariko iyo utanga, uraniyeza kugira ngo uze gutanga amazi mazima. Haleluya. Uranirinda kubera ibyo uri buvuge. Abashakanye Yesu ashimwe, bajya basengana nabo bashakanye nimugoroba. Use wasengana n'umuntu mutababariranye, biba ngombwa ko musabana imbabazi kugira ngo muze gusengana nimugoroba.
haleluya. Ntiwemere ko ubuzima bwawe buba ikidendezi, uba umuntu wemera gutanga ibya Kristo wakiriye. Ku murongo wa 3 akavuga ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu mikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe. Inama ya 3, ku muntu wifuza kurinda agakiza ke akarinda n'umukumbi w'Imana yaragijwe, ku muntu wifuza gukorera Imana kandi birambye kandi Imana ibinezerewe, kwihanganira imibabaro. Ntago biryoshye, ibintu by'uyu munsi ntago biryoshye, ariko biri mu buzima. Haleluya. Uzababara, uzanababazwa. Ntago nje guhanura amakuba, ariko bari muri Kristo Yesu mumazemo iminsi murabizi. Abwira umwana we Timoteyo ujye wihanganira imibabaro. Iyo turimo twihanganira imibabaro, haleluya, tuba turimo gukomezwa n'Imana, amaboko yacu yo mu mwuka akomezwa, kandi abarimo kutureba bavuga ngo reka turebe ese azabivamo, ese azabigumamo. Hari n'igihe baba batarabimenya, ariko hakurya y'imibabaro ubuzima bwawe buzaba ari ubuhamya bw'abandi. Bazavuga ngo yarashomereye arihangana, yagize umugabo mubi arihangana, yagize umugore mubi arihangana, yarashonje arihangana, ntabwo yabivuyemo. Isezerano ryatinze gusohoza, ntabwo yishingiye umusilamu, nta nubwo yabaye umugore wa 3 cyangwa wa 2, yarihanganye. Haleluya. Abarinda agakiza kabo bakarinda n'umukumbi w'Imana bihanganira imibabaro. Amen. Haleluya. Inama ya 4 yamubwiye ngo nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubugingo, kutishyira mu by'ubu buzima. Kutishyira mu by'ubu buzima. Ese ni ukugenda umuntu ahumirije atazi iby'isi aho bigeze? Ese ni ukutamenya amakuru? Ese ni ukutamenya ko Urusiya bwateye Ukraine? Ese ni ukutamenya ko harya ni yihe yatsinze Kiyovu yatsinze Rayon Sport? Ese ni ukutamenya ko n'ibindi birimo bitrendinga? Haleluya. Ntukishyire mu by'ubu buzima. Niba ushaka kurinda agakiza kawe, ukaba igikoresha Imana yakoresha kurinda kabandi, mukazarinda murangiza urugendo warabikoze nk'uko wagombaga kubikora. Haleluya. Igitabo cyangwa Bibiliya, ijambo ry'Imana yaravuze kuri uyu murongo ngo nta musirikare wagira ibindi ahugiramo ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Mu yandi magambo ni ukumesa kamwe. Icyo Kinyarwanda kirumvikana, kumesa kamwe. Haleluya. Ndi umukristo, nzahora ndiwe kugeza ku gupfa. Yesu ashimwe cyane. Mu isoko aho hahira bakabimenya, muri quartier bakaba babizi, muri office bakaba babizi, atari uko bumvise indirimbo cyangwa bumvise ucuranga ibicura ushyiramo inyigisho za kanaka. Ubuzima bwawe bukabivuga. Nta waba umusirikare ngo yishyire mu by'ubugingo. Mu yandi magambo ntarangazwa n'igihise cyose, afite aho ajya, arahazi, kandi akomeje urugendo. Haleluya. Iyo umuntu yishyize mu by'ubugingo, ayoberwa ikimukamura, ayoberwa ikimubuza gutunga imbaraga zisenga, ayoberwa ikimubuza gukunda ijambo ry'Imana, ayoberwa ikimubuza gukunda guterana, ayoberwa icyajimije umuhamagaro we, ayoberwa uko byagenze kandi yaratangiye neza, kuko yishyize muri byinshi by'ubugingo biragenda biramukamura. Natwe twamureba nyuma y'iminsi tukibaza ese ko yabwirizaga neza, ese ko yaririmbaga neza, ese ko yasengaga, ese ko yakundaga guterana, ese ko yazindukaga mbere y'abandi. Habaye iki? Yararangaye. Nta waba umusirikare ngo agire ibindi bintu ahugiramo. Muzarebe ubuzima bw'abasirikare basanzwe. Uyu munsi bigenda bijya mu buryo kubera ko nta ntambara, ariko kera mu myaka yakurikiraga jenoside, umusirikare yashoboraga kuba arimo gukorera hehe simbizi, umugore akabyara ntaze kumusura, bakaba bapfusha umuntu ntaze kuko nyina ari umusirikare. Kandi na n'uyu munsi ntibapfa kugenda badasabye ibibari. Turi abasirikare ba Yesu, kandi dufite umurimo wo gukora, kandi uwo murimo urihutirwa, kandi abakuzengurutse batarakizwa nabo bakeneye, n'abandi bashizemo imbaraga bakeneye kubona ko kizigwije kugira ngo nabo bazisubiremo. Haleluya. Naritegereje nsanga nta na rimwe umuntu yicarana n'umuntu ufite ibyiringiro byuzuye muri Kristo, umuntu ufite ijambo rigwiriye, umuntu utihebye ngo amuve iruhande ntacyo amukuyeho. Ntibibaho. Niyo wari utangiye gucogora ukicarana n'umuntu wuzuye ibyiringiro, n'umuntu uvuga Imana, n'umuntu ufite ubuhamya ko atabivuyemo, wumva imbaraga zikwinjiramo. Haleluya. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya.
inama ya kane kwari ukutishyira mu by'ubu buzima. Nta waba umusirikare wagira ibindi bintu ahugiramo. Uhugiye mu biki? Ese umwanya umara muri Bibiliya urangana n'umwanya ureba filime? Urangana n'umwanya ureba telefoni? Amen. Reka dukomeze hepfo gatoya ku murongo wa 6. Ngo umuhinzi uhinga niwe ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto. Zirikana ibyo mvuze, kuko umwami wacu azaguha ubwenge muri byose. Ujye wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi akazuka mu bapfuye, nk'uko ubutumwa nahawe buvuga. Inama ya 5 iravuga ngo yewe ushaka kurinda agakiza kawe, ukarinda n'abandi, ukaba icyitegererezo cy'abandi, ukavuga nka Pawulo ngo gera ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Ujye wibuka Kristo. Nuguhoza amaso ku biri hejuru. Haleluya. Isi ifite ibintu bikamura ibihumbi. Isi ifite abagizi ba nabi. Umuntu aherutse kunyandikira message avuga undi muntu, ndavuga ariko mana, nari mbizi ko isi irwaye, ariko si bibyo bibaho. Uwo muntu yarambwiraga, avuga undi muntu, arambwira ngo kazapfa ako kantu, kandi yari umuntu. Ngo kazapfa ngo maze ndebe ko muzongera kukibuka. None ndavuga se, none se gupfa kwe azunguka iki? Bizamwinjiriza nga none numva ngize ubwoba. Ndavuga umva mana, nari nzi ko isi irwaye, ariko ntabwo namenya ko isi irwaye kuri iki gipimo. Isi irarwaye. Nudahoza amaso kuri Kristo, uzahura n'abantu babishye bakubihiriza ubuzima bikunaniriye. Kandi abo bantu bashobora kuba n'abantu bawe babugufi, yaba umuvandimwe wawe muvuka. Uwo muntu yambwiraga yari umuvandimwe wa hafi w'uwo wundi. Yaba umugore wawe n'umugabo wawe mwigeze gupfumbatana, yaba pasiteri wawe, yaba uwo muririmbana. Umwanzi yabihije ubuzima bwe, ashyiramo gusharirirwa. Uko gusharirirwa ko aragufata nawe kugusukaho. Nudahoza amaso ku biri hejuru uzananirwa. Haleluya. Numvise umukozi w'Imana ubushize avuga akantu. Murabizi bakunda kuvuga ibintu bigusha abakozi b'Imana. Bagwishwa n'abagore, ubwo nuko abagore muri bari batarahamagarwa. Bagwishwa n'abagore n'icyubahiro n'amafaranga. Yongeyeho akantu kitwa kutababarira. Sanga niko mu nzu y'Imana habaho guhemukirana. Kandi impamvu duhemukirana nuko turi abantu. Yivuga ngo ndi umuntu. Abo bahemuka ni wowe nanjye. Bigatuma uburyohe bw'agakiza tubutakaza. Bigatuma tugira abantu tudashobora kuramutsa, tudashobora gutumira, tudashobora kwinjira mu nsengero zabo, tudashobora kuririmbana muri korari. Upima utunga ko yagiye ku nguni imwe, nawe ukajya ku yindi kugira ngo mutagira naho muhurira. Batabwira ngo muhana amahoro ya Kristo nko muri Gatolika. Haleluya. Niba ushaka Timoteyo mwana wanjye kuzakora umurimo nk'uwo nakoze njyewe Pawulo, hoza amaso kuri Kristo. Ntabwo ahemuka, ntabwo apfa, ntabwo asaza. Niyo twaguye aratubyutsa, niyo twahemukiwe aratwomora akadukiza, kugira ngo tutagendana gusharirirwa. Iyo tugendanye gusharirirwa tubisuka ku bandi bantu bose. Nguha ibyo mfite. Imana yatugirira ubuntu. Inama ya 5 yakubwiraga ngo ujye wibuka Kristo, ujye uhoza amaso ku biri hejuru. Amen. Arongera amubwira ku murongo wa 9 ngo ubwo ndenganirizwa, ubwo ni bwa butumwa nahawe buvuga, ubwo ndenganirizwa ndetse nkaboheshwa iminyururu nk'umugome, nyamara ijambo ry'Imana ryo ntiribohwa n'iminyururu. Njyewe ndaboshywe, ariko ijambo ry'Imana ntiribohwa n'iminyururu. Inama ya 6 irakubwira kutemera kubohwa, kutemera kw'impano wahawe n'ikiza watijwe na Kristo. Icyo hoza ukorera Imana, icyo hoza ukoresha mu bwami bw'Imana, kutemera ko kibohwa kubw'imibabaro wahuye nayo. Pawulo arimo avuga ngo njyewe ndaboshye Timoteyo we, ariko ijambo ry'Imana ntiriboshye. Ndacyarivuga, ndacyohereza inzandiko, ndacyakora. Ntago waba ari umubare w'abana b'Imana beza bafite impano z'Imana nziza, bakorera Imana ibitangaza bigakoreka. Uyu munsi ibyo bari barahawe n'Imana barabiteretse, kuko bahemukiwe n'abapasiteri, bahemukiwe n'abagabo babo, bahemukiwe n'abagore babo, bahemukiwe n'isi, babuze akazi, babuze amafaranga. Se hari ibintu byatinze. Yatinze kubona umugabo se, kandi yaroza ari umuririmbyi, aravuga tumva Mana kugira ngo nkomeze gusebera muri korari bashaka, nabo ndusha imyaka 10 bashaka, ndicaye. Ntiwemere ko icyo watijwe n'Imana kibohwa. Wowe waba muri gereza, wowe wararurira,
ariko icyo watijwe n'Imana gifite abantu ibihumbi cyagenewe gukizwa. Impano z'Imana zose dufite ntabwo ari izacu, ni izo kugirira itorero umumaro. Umunsi umwe tuzahagarara imbere y'Imana, Imana itubaza icyo twakoresheje ibyo yadutije. Ijwi ryiza ufite ntabwo ari iryawe, gusirimba abandi bakanezerwa ufite si ibyawe. Impano zose nziza, uburyo watangiraga Imana n'amafaranga ukabitanga ubohotse, uburyo wasuraga abantu n'umutima mwiza, ntabwo byari ibyawe. Ntiwemere ko imibabaro ituma icyo wahawe n'Imana kiboho. Sinzongera gusura abantu kuko baramvuze, bazongera banakuvuge. Yesu ashimwe. Ubu abantu bose bakorera Imana, imibabaro baciyemo iramutse baboshye, ninde wakorera Imana? Ninde wavugira Kristo? Wikwemera guheranwa n'amateka. Nasanze Imana yacu ari Imana y'amahirwe ya kenshi. Dushobora gusigara tuvuga aho wasitaye naho waguye, Imana yarakubabariye kera. Komeza urugendo n'Imana yawe. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Imana itwongera amahirwe. Haleluya. Ifite icyo yakoresha n'icyo yagambiriye gukoresha ubuzima bwawe. Ntiwemere ko ibyatinze gusohozwa wayisabye bizaboha impano yawe. Turarinda agakiza kacu, turarinda n'umukumbi w'Imana twaragijwe. Nasanze Imana igira abantu itumaho umuntu, kandi uwo muntu atabonetse, ibyo Imana yagomba gukorana n'abo bantu birakererwa. Mose yamaze imyaka 40 ari mu butayu, aragiye intama za sebukwe, arimo ashiramo ibyo Imana yagomba kumushirishamo. Ese ubu Imana yari ibuze undi muntu yakohereza? Ariko Mose niwe agomba gukora uriya murimo. Uriya murimo ni wowe ugomba kuwukora. Uvuga ngo ni njye ugomba kuwukora. Uriya murimo ni wowe ugomba kuwukora. Ni wowe. Mana ashitire neza. Ujya wibuka Kristo, umuhoze w'amaso. N'umuhoza h'amaso ntabwo uzacogora. Imiyaga ntizakubasha, imihengeri ntizakubasha. Umuyaga uzahuha cyane, ukomeza urugendo. Imvura izaba nyinshi, ukomeza urugendo. Ibizagwa n'amakuba bizaza, ukomeza urugendo. Abantu bazapfa iruhande rwawe kandi wabakundaga, ukomeza urugendo. Ibyo wagambiriye bizatinda gucamo cyangwa ntibzigere binacemo, ukomeza urugendo. Haleluya. Umuntu ushobora kurinda agakiza kakarinda n'akabandi n'umuntu wahanze Kristo amaso. Ese nuko batagira ibibazo, ese nuko batagira ingorane, ese nuko badaterwa, baraterwa pe, ariko bashyize amaso kuri Kristo. Haleluya. Ngenda umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose. Burya muri byose nyine ni byose. Muri byose waburaye, muri byose wapfushije umwana, muri byose wapfakaye, muri byose abantu bakuvuyeho, muri byose abantu wafashije imyaka myinshi bo baguhemukiye, muri byose wabaye impunzi, muri byose, muri byose, muri byose, muri byose, muri byose bakubeshyeye. Umvise ubuhamya bwa wa muntu uvuye hano ngo wakoze icyaha yaje kwirega. Ndi umukristo mu bintu byose, byose ngeze kugupfa. Haleluya. Mana ashitije neza. Ibuka Kristo, muhozeho amaso. Icya gatandatu cyavuga ngo kutemera kubohwa. Ngewe Paulo ndi mu munyururu, ndimo ndarenganirizwa ubutumwa bwiza, mboheshejwe iminyururu nk'umugome kandi ntari umugome. Kandi Kristo ntiyamanutse disi ngo amubohore, yamuretse iyo minyururu imugeraho. Nkuko yaretse Stefano bakamutera amabuye bigakunda, bakamutera irindi, kandi arebana n'Imana, abona Kristo mu ijuru. Kristo nawe arimo kumureba, barebana, ngo ndetse Kristo yahagaze yiteguye kumwakira. Ariko akamureka n'ibuye rya kabiri rikaza n'irya gatatu. Sinzi ngo yapfuye ageze ku mabuye kangahe. Uko Yesu yaretse Stefano niko Yesu yaretse Paulo. Tukaba tumuvuye munsi akajya mu minyururu akazarinda nicwa. Niko Yesu yemera ko ikintu runaka kukigeraho, kuko uri icyitegererezo cy'abizera. Abandi bazakomera gute batarakubonye ukomera? Mana yacu tugire neza. Ntabwo biryoshye, ariko turimo turavuga abantu bo kwizerwa, batakirinda agakiza kabo gusa, bemera kurinda n'abandi. Haleluya. Aravuga ku murongo wa 10 ngo nicyo gituma nihanganira byose kubw'intore z'Imana, kugira ngo nazo zibona agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu, gafatanije n'ubwiza uhoraho. Nicyo gituma nihanganira byose kubwandi. Nicyo gituma nihanganira byose kubw'intore z'Imana. Mu yandi magambo, kwihanganira ubwe aho ngaho Paulo yaraharangije. Arimo arihangana kubw'intore z'Imana,
kubw'abantu Imana yatoranyije, kubw'abantu Imana yamutumyeho, kubw'abantu barimo bamwigiraho. Uyu munsi ageze ku kwihangana ku bw'abo ngabo. Mwaretse ntidukoze izina ry'Imana isoni, mwaretse tukihangana. Wakwihanganiye muri urwo rugo, wakwihanganiye muri ako kazi, wakwihanganiye muri ubwo bukene ko butazahoraho, wakwihanganye ntukore ibyaha, wakwihanganye ntusambane, uri umusore mwiza unabishoboye ufite n'inzu wabajyamo, wakwihanganye. Wakwihanganye ukaba umukobwa ufite itandukaniro kubw'intore z'Imana, wakwihanganye ukubaka nubwo Bibiliya ivuga ngo cyakora ngo amufasha asambana bwo hari aho nga, wakwihanganye ukubaka kubw'intore z'Imana zikureberaho, wakwihanganye ukubaka kubwa generasiyo zikurikiyeho, wakwihanganye ugakizwa kubw'abantu barimo bakizwa nyuma yacu, kubw'abakijijwe muri generasiyo twavutsemo. Ngo njyewe Pawulo, ngo nicyo gituma nihanganira byose, vuga ngo byose, nihanganira byose, si ku bwanjye, nta nubwo nyobeye ko Kristo yampamagaye, nta nubwo nyobeye ko Kristo yankoresha, nta nubwo nyobeye ko yantabara. Murabizi n'urupfu ntiyarutinyaga, ariko yihanganiye byose kubw'intore z'Imana. Nihanganiye byose kubw'abazumva amakuru yanjye, yihanganira byose kubw'abazumva amakuru yawe, yihanganira byose kubw'abakureba, yihanganira byose kubw'abo mwiganye, yihanganira byose kubw'abo mwasenganye mu gatatu imyaka yose itambutse, yihanganira byose kubw'abantu bazi ko uri umukozi w'Imana, yihanganira byose kubw'abamenye ko wakijijwe b'iwanyu. Bararinda umukumbi wa, bararinda agakiza kabo, bararinda n'umukumbi w'Imana baragijwe. Nicyo gituma nihanganira byose kubw'intore z'Imana, kugira ngo nazo zibone agakiza kabonerwa muri Kristo. Ese Yesu ntabwo yihagije ngo akize abantu, akeneye ko Pawulo yihangana kugira ngo intore z'Imana zibone agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Ese Yesu nihagije kugira ngo akize mwene wanyu? Arihagije. Ariko Pawulo arimo avuga ngo nicyo gituma nihanganira byose kubw'intore z'Imana, kugira ngo nazo zibone agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Gafatanije n'ubwiza buhoraho. Wowe gikoresha Imana ifite. Ndagira ngo dutahane umukoro muri iki cyumweru cyangwa muri gahunda itegurwa n'imiryango n'imikorere yo mu rusengero. Ndagira ngo utahane umukoro mu mutima wawe, uzi neza kuri wowe gikoresha Imana ifite. Ntubare umubare w'abavugabutumwa, ntubare umubare w'abashumba, ntubare kuba turi itsinda rinini cyane ringana gutya. Uri gikoresha Imana ifite. Wibera ubu bwami igihombo muri iki gihugu cy'u Rwanda, wiba igihombo mu bakobwa, wiba igihombo mu bahungu, wiba igihombo mu bagore bari mu bwami, wiba igihombo mu bagabo bari mu bwami, wiba igihombo mu bapasiteri bari mu bwami. Umukozi w'Imana yahoze atubwira uburyo impano no kuvuga bishoboka, no gusirimba byashoboka, no kubyina byashoboka, ariko kuba umuntu wo kwizerwa, ibyo yumvanye Kristo n'ibyamukuyeho uzashobora kubihereza abandi. Aka gakiza n'ubu bwami bumeze nka wa mukino abantu basiganwa baherezanya agati, uko utinda kukageza ku wundi ni kuri mutinza gukizwa, ni kuri mutinza umurimo w'Imana gukora. Uko unanirwa hagati mu rugendo ukagwa, niko atazagira icyo yakira, kandi cyari kuzakira icyo Imana izacisha mu kuboko kwawe. Imana itugirira ubuntu. Inama karindwi ni ukwemera kuba umurinzi w'abandi. Ni iki cyihanganishije Pawulo we? Pawulo we ni iki cyakwihanganishije? Nihanganiye byose kubw'intore z'Imana. Ntabwo nihanganye ku bwanjye gusa, nihanganye gereza n'imibabaro n'ingorane, nabyihanganiye kubw'intore z'Imana. Uyu munsi we ntabwo uri muri gereza, wowe nanjye turimo turagendagenda mu mihanda ya Kigali. Turi muri ubu buzima, rimwe buba bukakaye, ubundi buba bwabaye bwiza, rimwe biba byaciyemo, ubundi bitaciyemo. Twihanganiye inahangaha, twihanganiye muri iki gihugu, abandi bihanganiye mu bihugu by'amahanga aho badukurikira bari. Imana irashaka abantu bo kubibyitegererezo. Nasanze Imana itabuza abantu bavuga ubutumwa, ariko irashaka abantu bavuga ubutumwa nabo ariko babayeho. Imana ntibuza abaririmbyi, irashaka abantu baririmba ibyo babayemo. Imana ntibuza abakristo bicara, irashaka abakristo badahinduka ikidendezi. Ibyo wanyumvanye Timoteyo we, uzabibwira abantu bo kwizerwa, batazabiceceka, bazabifata bakabiba byo, bagasa nabyo, bakabihereza abandi, kugira ngo ubu bwami budatubirwa,
kugira ngo bikomeze uruhererekane, kugira ngo tutazavuga inkuru za Kristo mu buryo butari bwo, kugira ngo abana bacu batazagira ngo agakiza no kubivanga, kugira ngo bazakizwa hanyuma batazagira ngo umuntu akora ibyaha akanakizwa, batazagira ngo niko bigenda. Imana itugirira ubuntu. Umurongo wa 15 aravuga ngo ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiriye kugira ipfunwe, ukwiriranye neza n'ijambo ry'ukuri. Ujye ugira umwete wo kwishyira Imana. Iyo twaje gusenga tuba twishyiriye Imana, Imana ngo ikore umurimo muri twebwe. Emerera ubwami bw'Imana bukubone muri aba bahungu n'abakobwa bashobora kurinda umukumbi w'Imana. Reka nanyirize kuri iki cyanditswe, Timoteyo wa 2 nanone igice cya 3 umurongo wa 10 ngo ariko woweho icyampa ijuru uyu munsi rikakuvugaho, icyampa ijuru rikakuvugaho aya magambo nk'ayo Pawulo yavuze kuri Timoteyo. Mbega ukuntu ari umunezero w'Imana, mbega ukuntu ari uburyohe mu ijuru. Ngo ariko woweho, ariko wowe ufite itandukaniro mwana wanjye, ariko woweho wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana. Ariko wowe mwana wanjye, reka ijuru rikuvugaho aya magambo muri uyu mwaka. Ariko wowe mukobwa wanjye, ariko wowe muhungu wanjye, ariko wowe mukozi wanjye, ariko woweho wakurikije neza bidacagase, neza wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi. Imigambi ubundi ntigaragara, ariko n'ibintu bitwuzuye, n'ibyo tugambirira dushyize amaso kuri Kristo no kubye. Igihe kimwe Yesu yabwiye abigishwa be bagarutse kuri rya riba, bibaze se yabonye ibyo kurya, aravuga ngo ibyo kurya bizanjye no gukora umurimo wantumye no kurangiza, ntabwo ari ukubiciramo hagati, gukora umurimo wantumye no kurangiza ibyo yaduhamagariye. Ariko wowe wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya. Iyo umuntu yiyumanganya aba afite nk'ikintu kirimo kumurya, kirimo nko kuja umujomba, nko mushobora kuba afite nk'umusumari mu rukweto, ariko kuba mpagaze imbere yanyu nkiyumanganya. Ni ukuvuga ngo ni umubabaro ariko atemera kugera ku gakiza ke, ni umubabaro ariko atemera ko wica umuhamagaro, ni umuhamagaro nako ni umubabaro ariko atemera ko utuma izina rya Kristo ritukwa. Ese abakristo biyumanganya baracyariho mu miji, baracyariho muri iyi myaka, cyangwa ntibikigezweho? Birasa nk'ibitagezweho, birasa nk'ibintu byo mu cyaro iyo ngiyo, birasa nk'ibintu by'abantu batize, birasa nk'ibintu by'abantu batambara neza. Wakurikije neza inyigisho zanjye, wakurikije ingeso zanjye n'imigambi yanjye no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana. Kabandi abantu babi n'abiyita uko batari bazarushaho kuba babi, bayobya bakayobwa. Timoteyo mwana wanjye, ibintu bibi bizabaho n'abantu babi bazabaho, ariko komeza icyo ufite, kurikiza neza inyigisho zanjye, ingeso zanjye, imigambi yanjye, kwizera wambonanye. Wabonye ko ntigeze ndeka kwizera Kristo, nakubitwa bamvugaho gupfa, bashyira mu nzu, bamanura mu gitebo, nakwihisha abayuda, bankubita bagasiga meze nk'uwenda gupfa. Nakomeje kwizera umwami wanjye, nakomeje kwiyumanganya, ntabwo naretse kuvuga ubutumwa bwiza. Nabubwiye abashaka kubyumva, nabubwiye abadashaka kubyumva. Ngeze no muri gereza ndi kumwe na Sira, twararirimbye, izindi mbohe ziratumva. Ntabwo twivumbuye ku mwami ngo tumubwire ngo ni ibiduhembye ari wowe twakoreraga. Twararirimbye, gereza irafunguka, twakomeje kwiyumanganya, tugumana kwizera. Biracyagezweho, haracyari abera bameze gutyo. Nubwo isi isirya, nubwo ibihendo by'amafaranga bibaye byinshi, nubwo ibihendo by'ubutunzi n'icyubahiro bibaye byinshi, umwami Imana aracyafite abahungu n'abakobwa. Ndakwifuriza kuba muri abo ngabo. Abantu ijuru ryakwirata, abantu biyandikisha mu itsinda ryo kwizerwa, ry'abizerwa, ibyo bumvanye umwami, ibyo basomye Pawulo yavuze, ibyo babonanye Petero, ibyo bumvise kuri Kristo, ibyo bumvise ku batubanjije mu kwizera. Abagore n'abagabo bagenze neza urugendo bakarinda barurangiza. Ibyo twabumvanye tuzabibwira abandi, tuzabibamo. Nibisaba gushinyiriza tuzashinyiriza, nibisaba kwihangana tuzihangana.
munzamure ya ndirimbo ivuga ngo ni umugabo w'umunyakuri n'ibihamya birahari. Yesu ntabwo azakubeshya. Ibyo ngibyo ushaka byitwa inyongezo, byitwa inyongezo. Ubikorera batamuzi ntazabura kubigukorera. Ntabwo abuza abagore n'abagabo, atanga urubyaro, atanga amazu, atanga aho kuba, ariko byitwa inyongezo kuko n'abisi barabifite. Ni umugabo w'umunyakuri ntazaba. Arashaka abantu bashobora kumwigiraho bagahinduka, bagahindurwa, bagasa nawe, bagahinduka icyitegererezo cy'abizera. Arabakeneye mu basore, arabakeneye mu bakiri batoya. Umukobwa mutoya umunsi nta kintu namubwira, ntabwo namubwira kwihangana no kudasambana. Yanyitegereza akavuga ati n'ubundi se none se wavuga iki kuri umumama mukuru kandi ukaba uri mu rugo? Ariko we mukobwa mugenzi we, wowe wabiba nawe akabibona. Wowe musore mugenzi we wamubwira ibyo kwizerwa mu busore akabyumva, kuko murangana. Ibibashuka n'ibibagora ni bimwe. Uri igikoresho cy'Imana gikomeye. Ubwo bushomeri si ubwo gupfa ubusa. Hari undi musore wabukoresha ukamukomeza ibyo atabwirwa n'umuntu ufite amafaranga, kuko yajya amubwira ati wowe wageze iyo ujya. Ikibazo cyawe si icyo gupfa ubusa mu bwami. Umwami Imana yagikoresha si icyo kukwica, ni icyo guhesha data icyubahiro, ni icyo gukomeza amaboko yawe yo mu mwuka. Nasanze ibibazo bitabayeho tutakwitoza gusenga. Hari ubwiru bw'Imana tutasingira. Niyo mpamvu rimwe bicamo ubundi ntibicemo, kugira ngo isi itagusindisha, kugira ngo udakura amaso kuri Kristo ukayashyira kuri 6, ukayashyira ku byaciyemo. Ni umugabo w'umunyakuri, ibihamya turabifite, ntabwo abeshya. Utarabeshya ba Pawulo ntazakubeshya, utarabeshya Petero ntazakubeshya, utarabeshya bapfiriye mu mwami ntabwo azakubeshya. Igitabo cy'Abaheburayo cyaravuze ngo yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo, barayirutaga cyane. Ndakwifuriza kuba mu bantu baruta isi, abantu isi itabasha gufata, abantu isi itafata, itagura amafaranga, itagura ikintu na kimwe. Yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Babakereresheje inkero ntibakwihana umwami, abandi babajugunya mu nzobo z'intare ntibakwihana umwami, abandi barashya ntibakwihakana umwami. Uyu munsi twebwe tuvuga ngo bamwe barakena ntibakwihakana umwami, abandi abagabo barabakubita ntibakwihakana umwami, abandi abagore babaca inyuma ntibakwihakana umwami, abandi barasonza ntibakwihakana umwami, abandi babarenganya bari mu kazi. Maze kuvugana n'abakobwa batagira umubare bavuye mu kazi kuko bashaka gusamanishwa n'abashebuja. Ubushize naganiraga n'abasore babiri, umwe yakoraga umugore w'umunyamahanga, undi yakoraga umugore w'umunyarwanda washakaga kumusambanya. Bashugamami. Ikibabaje nuko umwe yari n'umurokore, umugore umwe yari umurokore. Ese ubwo yari umurokore? Oya, yari umunyadini cyangwa umunyarusengero. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye nawe ushobora kugara. Imvugo yiwe ni ihame. Tegereza umunsi n'isaha ubwo ari